Reka tubifurize ibihe byiza cyane mwese mukurikiye Bingwa News TV. Turabasuhuje tubifuriza amahoro y'Imana. Turi ku munsi wa gatatu w'icyumweru ku itariki 28 z'ukwezi kwa munani umwaka wa 2024. Murasuzwa nanjye Boni Buranga. Magarambe Theodore. Umeze ute Magarambe? Meze neza cyane Boni. N'amahoro? N'amahoro menshi cyane. Ni byiza cyane kubura amahoro. Ndavuga ku giti cyanjye. Amahoro ku giti cy'umuntu. Eh, amagara yandirimbo. Yes, ariko no muri quartier aho ntuye na amahoro. Ikingenzi ni ukufita amahoro, amahoro y'umubiri, amahoro mu bwenge, amahoro mu bitekerereze, n'amahoro mu buzima busanzwe. Yego, na amahoro. Icyo nicyo cyambere cy'ingenzi. Amahoro ushobora no kuyahesha abandi, ariko ubaye nta mahoro ufite hari n'igihe uyabuza abandi. Harakanda abarundi bagiye bavuga nkunda cyane n'abakatolika ngo amahoro, gira amahoro. Indamukanye nkunda cyane, gira amahoro. Shalom. Gira amahoro. Mugira amahoro. Gira amahoro mwese Bingwa News TV mwese, kandi mugubwe neza aho muri. Tugeze hano rero kugira ngo tubagezeho amakuru atandukanye avugwa muri aka karere k'ibiyaga bigari, ariko cyane cyane twibanze mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Igituma tugaruka kuri izi ntambara ziri mu burasirazuba bwa Kongo ni ukugira ngo dushyire umucyo ku bihabera, abantu bamenye impamvu yabyo, bamenye n'ingaruka bifite kuri aka karere, bamenye naho umuti waturuka kugira ngo ibi bibazo bikemuke. Niko bimeze. Ni nabyo twari tugarutse uburyo amahoro ni bezwe. Amahoro arakenewe. Arogeza tubwira ngo amahoro ni irindi zina ry'urukundo. N'imibanire myiza y'abantu. Ya mahoro arakenewe uko byagenda kose. Keneye ku giti cy'umuntu, kandi icyo ufite n'icyo utanga ufite amahoro yaha n'abandi. Impamvu nta mahoro ari muri Kongo ni uko bamwe baba baravukijwe bakayashaka ku mbaraga, kuko ntibashobora kubaho iteka ryose batayafite. Ntabwo baba badafite amahoro, ntibishoboka. Ya niko bimeze. Reka rero duhere muri uyu mujyi wa Goma. Ni umujyi rwose uri ku birometero bike uturutse aho turi, aho twicaye aka kanya. Aho twicaye nta kilometero kirimo. Nta kilometero kirimo. Harimo metero, turi ngo muri metero 400. Na hirya rwose. Nubwo abantu bamwe baba bumva hatuje cyangwa se bagakeka ko hatuje, hanatuwe cyane. Ariko ni umujyi urimo ibibazo bitoroshye, kuko nk'umuntu uturiye umupaka ntabwo abura kumva amasasu rimwe na rimwe, ariko ntabwo yamenye uburemere bw'ibihabera adakurikiye amakuru ngo amenye ukuri kwabyo. Uyu ni umujyi urimo ibibazo by'umutekano muke bikomeza kwiganza. Umujyi abaturage babayemo bahangayitse. Ni umujyi urimo abasirikare benshi baba ba leta n'abamahanga. Ni umujyi abantu bibwa ku manywa na nijoro. Ni umujyi abantu bicwa ku manywa na nijoro. Ni umujyi abaturage basa n'abatereranywe na leta n'igisirikare cyayo. Ni umujyi urimo kwibaza ngo ejo nzaramuka gute. Ni umujyi ugarijwe n'urupfu n'amakuba y'ubwoko bwose, ndetse noneho bigakorwa ku buryo ndengakamere. Kiremwa muntu kirishwa, kwicwa bibaho, ariko noneho bigeza wicwa ukanaribwa na bwa bumuntu buba butakirimo neza. Nta bumuntu buba bukirimo. Muri make ni umujyi ukeneye
gushakirwa amahoro aho yaturuka hose. Aho yaturuka gusa nubwo bimeze bityo hari abantu bamwe bahaguruka bakamagana ibiri gukorwa bakavuga bati turakoresha imbaraga zacu uko zingana tugaragaza ukuri. Yes, nubwo wenda baba atari abanyembaraga cyane ariko bakavuga bati tugaragaze ukuri bimeze bite. Aha ngaha rero reka duhere kuri societe civile y'umujyi wa Goma. Tunashimira cyane mu nkuru mfite hano imbere yanjye. Nuko societe civile ndetse isaba ko bagabanya abasirikare muri Goma kuko dukunze kubivuga ko mu mijyi yo ku isi ifite imijyi mito ariko ifite umubare munini w'abasirikare Goma irimo. Harimo abasirikare benshi cyane, imibare sini ifite hafi ariko nayo ifite ubushize kandi bariyongera umunsi ku munsi. Basabye ko bagabanywa. Alo, alo, muratwumva neza Maisha? Ndabumva neza, network azaza ikibazo. Reka tuguhe ikaze rero kandi ubwire abadukurikiye amakuru wamenye ku bibera mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ya nibyo, mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo hari imirwano ihanganishije umutwe wa 23 na FARDC. Uburyo iriwe rero ku murongo w'urugamba mu mujyi wa Goma, uretse umutekano muke usanzwe uharangwa, urebye nta bidasanzwe, nta ntambara yabereye. Gusa mu mujyi wa Goma hakomeje kubera inama zipanga uburyo bakomeza urugamba. Bakomeza urugamba ni inama ibera ku biro bya guverineri wa Kivu y'Amajyaruguru, nawe ni umusirikari afande Pitacira umwami. Bivuga ngo buri gitondo na nimugoroba baricara bakareba uburyo bapanga, uburyo imirwano yakomeza. Uretse yuko nanone mu gupanga kwabo itegeko rifite Kinshasa, ni naho babwiwe yuko bazahabwa itegeko ryo gutangiza urugamba. Ariko nanone baricara, raporo igaherezwa igatangwa kwa guverineri uburyo bapanze. Hari abasirikari benshi b'abacancuro bari abazungu, nibo bagenda bakajya kwirirwa kuri za tere bakazana ripoti bakayitanga muri High Commander ya Kivu y'Amajyaruguru. Bigeze amagingo ya rero bari kujya bazenguruka hirya no hino kuri za tere sake hano mu kibaya n'ahandi, kugira ngo barebe neza uburyo ngo bashobora kongera kwivugana umwanzi, kwivuna umwanzi nako, kuko bateganya yuko mu gihe kiri imbere bashobora gutangiza ibitero simusiga. Bamaze gufata izo gridi zose, nizo nama ziri kujya zibera hariya mujyi wa Goma ku biro bya guverineri wa Kivu y'Amajyaruguru, General Major Pitacira umwami. Gusa ntituramenya niba igihe bazarwanira cyangwa se igihe bazatera, ariko ni izo nama zihari. Reka tunyarukire muri teritwari ya Nyiragongo. Nyiragongo nta kibazo kigeze kihagaragara. Muri teritwari ya Rucuru naho nta kibazo cyagaragaye. Gusa hari abayobozi ba M23 bavuye Rucuru bajya mu gace ka Kicanga mu rwego rwo kureba umutekano muke uri guterwa n'ubujura bw'inka buri kubera muri kariya gace. Dore ko abaturage bamaze iminsi bataka bavuga yuko inka zabo ziri kwibwa, bamwe bakavuga ngo ni FDR zitwara zikazijyana mu ishyamba zikaza kubagirwa mu mujyi wa Goma, abandi bakavuga ngo ni abashumba ngo bafatanye n'abo ba FDR iri kuziba, abandi nabo bakavuga bati harimo abaturage bari abazigambanira n'abandi. Ubwo rero ubuyobozi bwa M23 buri muri kariya gace ka Kiwanja, ntabwo ari umwe gusa, ni umuyobozi wabo. Nanjye kugeza amagingo aya ngaya uwabimbwiye yanze kumbwira amazina ye, ambwira ko ari abayobozi gusa,
baturutse kuba ku rwego rwo hejuru baturutse muri bira bica bya za Rucuru ariko tukeka yuko bishobora kuba ari General Majoro Makenga ari nawe mugaba w'ingabo za M23 so ubwo urumva yuko kuba bageze hariya bishobora kuba cyagira icyo bihindura wenda kuri ubwo bushura kuko abaturage birirwaga bavuga yuko inka zitwarwa kandi zigatwarwa aho zagiye zinyura bakeka yuko bashobora kuba ariyo tutereri ubwo rero urumva kubinjirira muri kariya gace bakajya gutwara inka n'iki n'iki urumva ko ntabwo byari bigayitse reka turebe ko wenda abo bayobozi baza kuza kugira icyo bakora kuva abo dukeka niba General Major Sultani Makenga koko yageze ngo biraza kugira uburyo bikemuka reka tujye Rubero Rubero yiriwe amahoro ndetse n'amashusho yose yiriwe amahoro nta mirwano yigeze yarangwa twiyemeje ko tugomba kuvugisha ukuri niba habaye imirwano yabaye ariko n'ibitabaye nanone nakujya kubesha ngo turishe ko habaye imirwano muri Masisi nta mirwano naho oya uretse kurebana ingwe kurebana ingwe aho bateganye bari kurebana ariko nta mirwano yabaye urumva rero ariwo bita Gifaru uramwibuka Koroneli Gifaru yego ubungubu rero yamaze kugera hariya mu bice bya Rubaya ari nawe uyoboye ingabo yungirije uwo bita Koroneli Kabundi urumva yavuye mu bazarendo ajya ku mahugurwa kugeza amagingo aya ngaya rero akaba yaratangiye akazi hanyuma tugarutse kuri izo nama ziri kubera mu mujyi wa Goma bisobanuye iki kuba barushaho gukora inama zo kugaba ibitero kuri M23 kandi badakora inama zihagije zo kugarura umutekano waho bicaye muri Goma cy'umutekano waho bicaye muri Goma ubona ko gisa nkaho cyabihishe bahangayikishijwe n'intambara gusa kuruta umuturage bari kumwe nawe urebye mu minsi ishize nibwo bakoze inama babura igisubizo bamwe bagashinjanya abandi ati wowe batayo yawe ati wowe wowe military police nta kintu ukora ati wowe police ni babu police nationale kongolese nawe nta kintu ukora baheze muri uko kujyambiriyana cyangwa se kujya impaka babirangira nta kintu bagezeho kizima Safisha Mugi yo yaranze urumva rero inama bakora nizo kugira ngo bangane na M23 kuruta uko bahangana na n'ubujura bukomeje mu mujyi wa Goma dore ko binavugwa ko ari FARDC ndetse na n'abazarendo aribo bibasira abaturage bakabiri umuntu yavuga ko ari abantu bashaka ahubwo gukorera ijisho kugira ngo bajye bereka ababakuriye b'Ikinshasa ko bahafashe uduce cyangwa se birukanye M23 kurusha uko bakorana umutima w'urukundo rw'umuturage ya byose birashoboka gusa Kinshasa ntabwo yitaye ku bibera ahangaho ahubwo bo bikomeje gutya byaba byiza ahubwo bo ni ukugira ngo bagaragaze gusa yuko barwanye nta kindi njye nicyo mbona ukwerekana nyine ko bakoze ko hari icyo bakoze usibye naho ari abayifatse gusa na Sadeke bose ashaka kugaragaza ko bakoze abasigaye noneho bahembwe urabona Sadeke ko ikubisha imbunda na Afurika y'Epfo ikagurisha amasasu kubavuga bahita bakora bakabatisha urumva rero intambara ifite isobanuye mu bujura bwo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yaba ku banyamahanga ndetse n'abari mu imbere mu gihugu mbere y'uko tukurekura watubwire se izi nama bakora urabona hari icyo zizahindura ku mirongo y'urugamba ko atari ubwa mbere bakora inama zo kwisuzuma zo kwinegura bareba aho batsinzwe n'icyo babihinduraho kuri iyi nshuro hari igishya byabahesha na gishya byabahesha urumva M23 nayo iri gutreninga ejo bundi yapasingishije abasirikari ubu bamaze kugera kuri tere yabonye izindi mbaraga y'abandi wenda bashaka gupasinga mu gihe cya vuba nta kizere mbona yuko gihari cy'uko bagira rwose batsindiye intambara aha ubwo rero icyo twavuga nuko ari ukwitega nyine imirwano
ntabindi ntabindi ni imirwano mu bihe biri imbere ubwo ni imirwano mu bihe biri imbere nta kindi kintu umuntu yakwitega yuko wenda ari ibiganiro byahaba kujya ngo bumvikane kuko Kinshasa yamaze yavuze ko itavugira yumvikana na M23 kubera ko ngo ari umutwe w'iterabwoba. Okay, reka tugushimire cyane kuri ayo makuru uduhaye, ubwo ni hagira ikindi umenya uraza kutumenyesha. Murakoze cyane. Sawa sawa. Aha, arakoze rero mugenzi wacu Patrick Maisha haduhaye update y'ibivugwa mu burasirazuba bwa Congo. Tutaramwakira twavugaga ko societe civile iburi kugerageza kuvuga societe civile kugerageza kuvuga ngira ngo yari yatumiye mu nama ikomeye iri kubera mu mujyi wa Goma Maisha yarabikomojeho. Iyo nama yahuje inzego zishinzwe iperereza n'ubutasi ihuza abasirikare bakuru b'abajenero buriya mu mujyi wa Goma ngo harimo abajenero 12 ihuza SADC ihuza n'abaki bose batumiramo na societe civile kugira ngo babahe amakuru ku bibazo banabaza n'ibyifuzo byabo ariko banditse urwandiko basaba leta ko yagabanya umubare munini w'abasirikare bari hariya n'abazarendo ati aho babakeneye ntabwo ari mu mujyi wa Goma abasirikare tubakeneye kuri front mugende M23 muhangane nabo ariko abaturage mu turekere amahoro nubundi twabagaho twicunze twari dufite local defense twicungiraga umutekano twari tugize gute tubayeho amahoro kuva na mbere dufatanije n'inzego za polisi usanga yarengereye kubera ko nubundi na M23 itaraza umujyi wa Goma bari bafite ikibazo kuva Tshisekedi yaba president ntabwo na mbere yaho ikigaragara cyo nuko abari bo bari kugerageza kuvugira abaturage bafite wenda ijwi rya kumvikana nubwo abo babwira basa naho batumva cyangwa se badakeneye ko ibintu bikemurwa mu biganiro ariko burya ikibazo kirabanza kikagaragazwa kandi niko bikomeza gutuma abaturage batera icyizere leta mu gihe yabitinda kubikemura kuvuga abaturage bose sinzi ariko wenda ngimbona abaturage ndavuga abaturage bo muri aka gace abaturage bo muri aka gace kagoma icyizere cyamaze gutakara cyaratakaye cyararangiye gusa nyine ariko no mu bindi bice bishobora gutuma abaturage bahatuye batakariza icyizere leta mu gihe intambara yabitarangira kandi bumva ko na bene wabo bari Goma batamerewe neza kandi noneho bikanahurirana nuko leta ihora ibizeza ko ikibazo igiye kugikemura kuba bari mu minsi ijana isigayemo nk'iminsi itandatu yatanzwe na minisitiri w'ingabo ubwe avuga ko mu minsi ijana bazabirukanye M23 bo bita ko ari ikibazo ariko kugeza uyu munsi aho kugira ngo bayirukane ahubwo M23 iyo ngende kwifatira utundi duce dukomeye n'andi masantre akomeye muzirikane ko iri jambo yarivuze nyuma y'ifatwa rya Kanyabayonga hari cyangwa mbere y'ifatwa rya Kanyabayonga le même jour Kanyabayonga irafatwa uzirikane ko na ministre w'intebe Suminwa yari mu mujyi wa Goma nyuma y'umunsi umwe avuye mu mujyi wa Goma ageze Bukavu Kanyabayonga irafatwa na turiya duce tundi twegereye bagera muri za territoire ya Rubero n'ahandi so icyo nshaka kuvuga ni nuko umuturage ibyo byose bituma agenda atikizere kuri leta akayoboka uzanabyitegereje twabikomoje hejo uburyo M23 ifashe noneho leta abaturage baza kuyakira na ibyishimo n'umunezero bivuze ko ngaruka kuri cya kindi amahoro arakenewe amahoro arakenewe gusa bamwe mu bayobozi baba bare abo mu nzego za gisivile cyangwa z'igisirikare banyuzamo gutya bagakora udukorwa tumwe na tumwe two gufata abaturage ku maso kugira ngo berekane ko basa n'ababitayeho hari ibikorwa bimwe bakora byo gushimwa ahubwo umuntu akavuga ati kuki bidahoraho kuki bakora bimwe bagahishira ibindi yego bamwe muri bo bari na responsable cyangwa se bashinjwa gukora ibyo byaha ariko uwo bafashe bakamwigirizaho nkana bakamukatira igihano cy'urupfu ukagira ngo niwe wateje ibyo bibazo byose
kandi nubundi ntibake muri icyo kibazo abandi bagakomeza kubikora reka ngo urugero muri kivu y'amajyaruguru abasirikare 8 bakatiwe igihano cy'urupfu urumva bazira ibyaha bakoreye muri Nyiragongo ibi rero barabikoze bica abantu babiri muri village ya Buhombo iri muri groupement ya Munigi muri territoire ya Nyiragongo bagejejwe imbere y'ubutabera tariki 24 z'ukwezi kwa 8 tayari none bahise bakatirwa igihano cy'urupfu bikaba byakorewe mu rukiko rwa gisirikare rwa Goma tribunal militaire gusa nibyo navugaga nti uwo bafashe bamwigirizaho nkana aba basirikare rero 8 barimo 4 bari mu bashinzwe kurinda umukuru w'igihugu nabandi bane bo muri police militaire harimo ajida wa premier class witwa Sindika Mwandemi sergeant major Ngoi Kabeya sergeant major Ntumba Chibangu Frederic na soldat de premier class Chilomba Mwana Eritier soldat de premier class Kabulo Balebule Junior Caporal Bea Ndombi, Caporal Ntumba Kalombo na soldat de deuxième classe Ntumba Bashikwamba Augustin. Tayari bahise bakatira urwo gupfa. Karengane karagwira. Karengane karagwira. Si uko tuvuze ko ibyo bakoze tubishyigikiye. Ntabwo tubishyigikiye. Ariko. Ni ibibi bakoze. Ariko. Aba nibo bashinjwa ubwicanyi bwose bubera Igoma na Nyiragongo. None se abishe. Buri munsi ntibiba. None se guverineri militaire wa wari uyoboye Norokivu yego uriya wagiye bari bamaze kwica abazarendo barenga 100 na babaraje ku manywa ya ninde wigeza mukurikirana ninde wigeza mukurikirana nse ko ahubwo yageze ku kibuga c'indege kuba mwakirije igikombe aha nibyo twavugaga rero ubusumbane ubusumbane ari abandi benshi bagenda bakatirwa bakatirwa urwo gupfa ngo bataye urugamba kandi abayobozi babo ba generale aribo ba metre mu guhunga uragenda ukatire serije na caporal na jida ubakatire urwo gupfa ngo bataye urugamba ngo isake ese bari bayowe nande icyo gihe barutaye wowe wakoze iki ese aho M23 igenda ifata na ofisiye bari bahari naba ofisiye bari bahari hanyuma se niba bari bahari bakoze iki donc nta muri Kongo mu byukuri ni igihugu gifite ibibazo mu masekiteri yose justice irapfuye security irapfuye economy rekane ne kujya mu masekiteri na politiki irapfuye umurwayi urembye ubura gato ngo ashire mu ngo ashire mu muri mako wakagombye gukatirwa uyu munsi entre parenthèses entre guillemets ikisekedi ya ni hatari gusa yes Beni FRDC yakikirije abaturage abantu bagera kuri 40 bari barashimuswe na ADF byabaye ku munsi w'ejo bashikirije rero imiryango y'abaturage bo mu karere ka Beni abantu bagera kuri 40 bari barashimuswe harimo abana 24 n'abagore 16 barekuwe mu mirwano yabereye mu bice bitandukanye harimo kandi abarwanyi ba Mayimayi 6 bashyize intwaro hasi bakishyikiriza ingabo za FRDC Colonel Mark Hazukai ushinzwe itumanaho n'ubukangurambaga mu ishami rya Sokola ya mbere Granor arasaba abaturage gufasha aba bantu kugaruka mu buzima busanzwe abangu bari barashimuswe ku ngufu na ADF urumva ibirongo byakozwe ku bufatanye bw'ingabo za Congo n'ingabo za Uganda UPDF ni nk'ibyo nubundi navugaga nibi nabyo ni igikorwa cyiza ariko kiraza kikaba igikorwa kimwe gikurikirwa n'ibindi nk'ijana bibi ugasanga nubundi ADF irica buri munsi iri degembya uvuga ngo ukuntu maze kubona igisirikare cya Congo n'abantu bakora amabi cyangwa se bakora ibintu bibi inshuro nk'9 ya nyuma ya rimwe ku 10 bakaza bakora akantu kagerageza maze bakakamamaza bakakamamaza yeyeyeyeye abantu babagarurira icyizere ariko ntibashake kureba umuzi nyakuri w'ikibazo cyangwa se ngo bategure by'igihe kirekire bavuge bati dushaka gukemura ikibazo mu buryo bwa burundu yesu yesu
wabonye iyo batwaye nk'imifuka 50 y'ibi reka tubare wenda y'isukari barabyamamaza icyumweru cyose icyumweru cyose ariko nuko bahisemo ariko bari guhemukira abaturage hanyuma rero nibyo bindi twavuga muri Kivu ya Majyaruguru ni kamanza muri Kivu ya Majyepfo tugaruke twamamaza nta kibazo muri Kivu ya Majyepfo reka ngaruke ku nkuru yabitakwira ya mwanditsweho ijyanye n'imigambi irimo gucurwa nawe kufatanye n'u Burundi mu kujya kurimbura abanyamurenge muri Sud Kivu ibi ni bikubiye reka mbisome telke bikubiye mu makuru yibanga ava mu butasi bw'igisirikare cy'u Burundi avuga ko muri ibyumweru bishize habaye umubonano wibanga wahuje député Justin Bitakwira na Colonel Ildefonse Habarurema uwo mu ngabo z'u Burundi aho baganiriye ku gushora intambara ku bwoko bw'abanyamurenge n'abandi batutsi muri rusange muri Kivu ya Majyepfo n'iya Majyaruguru amakuru yizewe dukesha amasoko atandukanye yacu yerekana ko umuyobozi w'urwego rw'ubutasi w'igisirikare cy'u Burundi Colonel Ildefonse Habarurema yagiranye inama rwihishwa n'intumwa za leta ya Kinshasa zirimo Bwana Justin Bitakwira ubwo ko yari yatumwe na Perezida Felix Tshisekedi wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'ibindi byinshi cyane uyu Bitakwira rero biragaruka nanone n'uburyo societe civile izo nama ziba zigirwamo iki izi nama ziba zigirwamo nyine kuri imbora dore nguyu societe civile mu banyamurenge n'abantu bigenga ku giti cyabo n'imiryango bahise bandikira leta bagaragaza umugambi uri gucurwa muri Noro na Sud Kivu wo kugira ngo nyine ba bice barimbure basenye ariko nanone nyine no gupfa kwandika gusa kuko hari ibindi bimenyetso bigaragara ko uwo mugambi ukomeye reka rero dutangire ni nkuru irahangaha iraha iyo ni foto sinze aho nahishize numusore mu byukuri w'umudogiteri yego twamukomoje ejo ariko ni inkuru isa no gutabariza dore nguyu wamubonye uyu musore rero afite ibitaro bakunze kwita hose mu Minembwe ariko ni murenge mu gace ka Kundondo yari agiye kugura imiti yitwa ni Dr Nzabakiza wakoraga ku bitaro bya Nyakirango niho Plateau Duvira yafashwe n'abaturage bamushikiriza FRDC kugeza uyu munsi iyo FRDC yamushikirije ingabo za leta bavuga ko ngo ari twirwaneho ngo yarage muri twirwaneho ariko mu byukuri afite ibitaro bizwi kandi muri segiteri yo kwivuza yaba mwanzi yaba nde byanze bikunze uramuvura ariko siko bimeze uyu afite ibitaro bizwi ni dogiteri ufasha abaturage ataratandukanyije harimo abanyamurenge harimo abafurero harimo abanyintu harimo nababindi nakarengane gakomeye kakarengane rero akenewe biravugwa ko agiye kutwarwa Kinshasa mu byukuri turamagana aka karengane kamaze iminsi gakorerwa oya gakwiye kwamaganwa kuko nta muntu ukwiye guhohoterwa ashinjwa akazi azira akazi akora akazi ukazira ngo nukoresha hagomba kubaho ivangura mu bakiriya se oya umuntu aha service ni ikibazo kabisa akazira nuko areshya nuko imana yamuremye ntabwo ari ibintu bizima ya tukiri rero muri Sud Kivu twakomeza kuri inkuru ivuga ko mu Minembwe ngo nuko abasirikare DRC bafite ukuntu babita bamwe babita ngo banyarushugi yumvishije ijambo nyarushugi bafite ikindi risobanuye ngo yaba yarenze umurongo ngo bashaka kwinjira mu maeneo ya
yatwirwaneho mu byukuri twirwaneho yababwiye ati mwoka gira imana mwe musubire iyo niba mwanze turavana ku ngufu abantu 1000 twagiye muri Kongo muri rusange abantu 600 na 10 ni bamaze guhitanwa na kira cyorezo cyateye Mpox ubushita bw'inkende ubushita bw'inkende rwose ni ikibazo muri Kongo ariko n'isi abantu bose bagomba kuba maso umunsi kwa gatatu hari inama yari ikomeye yagombaga kubera ifizi ariko kubera ku inama yari guhuza amoko yose atuye hariya abamayimayi banditse ko nibayibonamo umuntu w'umunyamurenge baramwica sindamenye niba yabaye kuko n'uyu munsi yari kuba ibeni ingabo za Uganda iyi inkuru wayivuzeho naho rwaraba abantu bongiye kuraswa uyu munsi rwaraba ni muri micaho zari katanga abantu barashwe cyane ngo naho bacukuraga amabuye y'agaciro leta irababuza ariko noneho leta ikazana abanyamahanga bakaza gucukura ariko bene nyirigugu irabihorera Wolele bari ongoza bajyayo gucukura uyu munsi nagezeyo bararaswa nabibonaga mukanya ari byo nigeze kukwereka bari kurasa abaturage ngayo nguko yo nabashe gutegura ariko misozi miremure nta byacitse uyu munsi kugeze tubona aho nta mirwano ihari nayo ayo twumvise uyu munsi ya twakomeza ya reka dutumikire abadutumye gana company ya Lomemo Tours and Transport bagufasha kubona imodoka niyo wifuza gukodesha imodoka kubera gahunda runaka waba wifuza ubukera rugendo waba wifuza kujya muri gahunda zawe bwite niyo company yizewe guha imodoka zikiri nshya kandi zitandukanye ukaba wahitamo iyo ushaka za VWT amarava 4 hama Toyota Coaster, Matex L, modoka nyinshi bagufasha gutegura ibikorwa by'ubukerarugendo bushingiye ku muco, ubukerarugendo bw'amatsinda y'abantu benshi. Kandi kindi bakagufasha kubona apartment hirya no hino mu gihugu aho wakwifuza hose kandi ku buryo bworoshye kandi bakaguha apartment nziza. Ukigera ku kibuga cy'indege ugera hano mu Rwanda nyine baita baguhi imodoka irimo internete idacika bafite serivisi zitandukanye ukeneye kuzimenya zose wagana urubuga rwaba ari rwo lomemotours.com lomemotours.com ikindi nuko ushobora kubahamagara kuri telefone igendanwa waba uri mu mahanga ugashyiraho akamenyetso ko guteranya 250 ugakurikizaho 7 8 0 3 2 5 4 9 waba uri mu Rwanda ukabahamagara kuri 0 7 8 0 3 2 5 4 9 cyangwa ukabandikira kuri email ariyo info@lomemotours.com hari na muganga Damasi Prime Herbal Clinic ni ivuriro rifasha abarwaye indwara zitandukanye muvuduko w'amaraso za diabete n'izindi ndwara zandurira mu myanya ndangabitsina mbese hari byinshi bashobora kugufashamo bafite ishami hano i Rubavu bakagira n'irindi mu mujyi wa Kigali urumva ko rwose bakwitayeho aho waburi hose ku isi ku mugabane waburiho wose bashobora kugufasha bakakugezaho iyo miti kuko rwose bafite uburyo babigenza bikagenda neza ni muganga Damasi rero mukunze kumubona tumwakira hano mujyeyo abavure indwara zitandukanye kandi mujyeyo mutararemba mujyeyo hakiri kare n'ubuvuzi bushingiye ku bimera byo ku mugabane wa Aziya mu Bushinwa mu Buhinde za Filipine n'ahandi aho biba byarameze bidashyizwemo inyongera musaruro cyangwa se ikindi kintu cyari cyo cyose ni ibimera by'umwimerere birumvikana rero ko gahunda ari yo ngiyo ushatse wabahamagara kuri 0 7 8 8
0795 970 576 niyo ya muganga Damas. 0788 095 576 ushobora kandi kuburi mu mahanga ukaba washyiraho akamenyetso ko guteranya 0758 789 0576. Theo, ndumva ari ibyo gusa mbere yuko dusoza, reka tugaruke kuri inkuru iri kuvugwa cyane. Urebe ukuntu imbuga nkoranyambaga zitoroshye. Ministre utuma twishima ukunze kwandika cyane kuri Twitter, isigaye yitwa X, bishobora kuzamutura mu rubuga rw'amahina. Urumva uyu rero ministre w'urubyiruko n'iterambere ry'ubuhanzi, Dr. Utuma Twishima Jean Paul Abdallah, yabaye akabarore mu bakoresha imbuga nkoranyambaga mu yandi magambo mu mvugo y'iki gihe, ikibuga cyamunyereranye nyuma yo gusiba igitekerezo yari yatanze ku kibazo cy'umunyeshuri wahawe kwiga section yiganjemo amasomo yatsinzwe. Umugoroba w'ejo, nyuma y'amasaha make, Minisiteri y'Uburezi itangaje amanota y'ibizamini bya Leta bisoza amashuri yabanza n'ibisoza icyiciro rusange cy'amashuri yisumbuye, haje kuvuka ikibazo cy'umunyeshuri wahawe kwiga PCB, no kuvuga physique, chimie na biologie. Icyazamuye impaka rero mu bakoresha imbuga nkoranyambaga n'uburyo uyu mwana yahawe kwiga ayo masomo, kandi ariyo yatsinzwe cyane kuko yose yayabonyemo zero. Barangije abariyo bamuha ngo azajye kuyiga mu cyiciro gikurikiyeho. Noneho Ministre w'urubyiruko n'iterambere ry'ubuhanzi, Dr. Utuma Twishima Jean Paul Abdallah, n'umwe mu batanze ibitekerezo kuri iki kibazo. Yes. Yaranditse ati, mubyeyi ukibona amanota y'umunyeshuri wumvise warira. Ati, ni irihe somo yatsinzwe ukumva wamuryamisha hasi ukamukubita? Ukibona se ko bamuhaye kwiga mate na physique kandi byose yarabonyemo zero, ntiwabonye ko abonye isomo? Ministre Utuma Twishima yasoje ubutumwa bwavuga ko mugenzi we w'uburezi Gaspar Twagira Yezu araza kubitangaho umucyo. Ati, twihangane. Ibi bintu rero akaba yarabijyanishije n'aka video k'umunyamakuru mu minsi yashize watanze interview, sinzi amakipe yari yakinnye. Umunyamakuru ari kubaza umutoza ati, se wa mutoza we, nyuma yo kubona ikipe yawe itsindwa ntabwo wumvise warira? Ati, se ninde mukinnyi wakoze ibintu bibi cyane ku buryo wumva wamushyira hasi ukamukubita? Ako kantu, izo mvugo rero araziterura. Uyu mugabo nazi kubita kuri azikoresha kuri X. Zimaze guteza impagarara abarabisibye. Yaho, urumva? Abarabisibye. Ariko rero harimo no gusa n'ushaka gukasa mugenzi we. Ministre. Nako kantu karimo ntabwo ari byiza. Kuko yavuze ngo azabisobanure. Nyendekereza umuntu uri kuri urwo rwego agomba kuvuga ururimi yabanje kurukaraga inshuro icumi, gatekereza urwego ufite ibyo urimo. Erega natwe ubwacu ibyo tuzi si ntitujya tubivuga, ntitujya tubivuga byose. Uratekereza ariko ukavuga, ariko ntabwo ubanza kuvuga ngo utekereze nyuma. Iyo wabaye mwije gusiba rero haba harimo akantu kagize n'ikintu cyo ku cyo kuvuga amagambo menshi. Twe niwo mwuga dukora, nta yandi mahitamo dufite, ni ukuvuga nyine. Ariko tutagamije kuvuga ibibi, ariko hari n'uburyo uvugamo ibintu. Hari uburyo uvugamo ibintu. Uriya mwana arababaye, sibyo? Afite amasomo yatsinzwe. Yes. Ababajwe n'uko bamuhaye ibintu, n'ubundi yatsinzwe. Ababyeyi be wenda birabababaje, abantu bari kubyibazaho. Ba rero umwana arababaye, ababyeyi be barababaye, iki ni ikibazo kiri kwibazwaho n'abantu. Nawe akaza akavuga kuriya abiteramo urwenya. Oya, ntabwo ari byo. Nubwo yisubiyeho, ariko akwiye gufata isomo akamenya ko kandi ikindi cyongeyeho no kubahana mu nshingano. Afite urwego rwe, afite n'urundi. Kandi Minedike yashyizeho ibintu byiza cyane guhera uyu munsi.
yamfasha abakozi ba Nesa bari mu bigo hirya no hino bagenda basuzuma kaparika n'abarekarama bari aho ngaho. Ibyo rero nibyo bashinzwe kureba. Ntantuzi baranabivuze n'ejo ministre w'uburezi yabivuze amasaha arengane naramukurikiye. Yego. So nta kintu nta byacitse yari. Rero tuba tubigarutseho kugira ngo n'abadukurikiye bamenye imbuga nkoranyambaga ibiberaho ariko banazirikana ingaruka bishobora kugira n'uburyo ijambo rimwe rishobora gutesha umuntu icyerekezo cye cyane rishobora guteza umuntu icyerekezo cyangwa ikamugaragaza nabi ukanagumura n'abaturage sibyo kandi ntabwo ari byiza. Yes. Ya ni naha rero tugiye gusoreza ikiganiro twari twabateguriye. Reka tubwire abantu bamaze gukora subscribe tuti murakoze cyane. Abatarayikora mwibuke kuyikora kugira ngo umuryango wa Bingwa ukomeze kwaguka. Ikindi nuko hari uburyo bwo gutera inkunga Bingwa, ushobora kubona nimero ya telefone hariya muri description cyangwa mu magambo agize asobanura ibigize video munsi ya titre, cyangwa se ukajya hariya hafi ya subscribe ugakanda join ukaba watera inkunga Bingwa News TV guhera ku madorari atanu guhera ku idorari imwe kuzamuka kugera ku madorari menshi ashoboka. Reka rero ngushimire Theo. Ndagushimiye cyane, wakoze nawe. Imana ikugisha. Reka dushimire Alpha G nawe wari ku buhanga bw'ibyuma. Ibiganiro bya Bingwa News TV nakagaruka. Bye bye. Ibyo rero twakiriye muganga Damas, wiriwe neza? Amahoro cyane. Umeze neza? Ni meza, tumaze igihe twaraburanye. Tumaze iminsi tukuvuga abantu batakubona. Hari umuntu aruje mukazi. Arambaje ati kuki tutakubona kuri kamera ngo tumenye umuganga wacu. Prime Herbal Clinic. Barayimenye cyane. Turamahoro. Turamahoro cyane. Abarwayi bari kuhagera bagakira. Abantu bamaze kwishimira ubuvuzi bw'umwimerere bwa kizungu ariko cyangwa buvuguruye. Ya miti ya gakondo yo mu mazi barayanze. Bageze mu gishobo n'ibinini bivuye mu bimera. Ni ibimera harya byo muri Asia y'Uburasirazuba, Philippines, Uhinde na hehandi. India na China. Wenda nanakomereza kugira ngo n'umuntu utandi bukoreshe ni nk'agatangazo dushaka kubaha. Icyo navuga nyamukuru ni uko twegereje abantu bari wese imiti yacu. Ariko bakamenya se iyo miti ni iki. Ni imiti bayita Chinese medicine, ni ubuvuzi bw'umwimerere bwavumbuwe n'Abashinwa. Hari uburyo bafashe ibimera babikoramo imiti y'ibinini, bamwe bayikoramo inyunga na mirire, amamiriti vitamine n'ibindi bibafasha kugira ubuzima bwiza. Ni muri ya gahunda y'uko umuntu ashobora kwirinda agakoresha imiti imuvura uburwayi ndetse akanakoresha imiti yo kumukingira uburwayi. Noneho icyo nishatse gusobanura, hari ibintu twakoze icyarimwe. Twabafunguriye ishami Kimironko abantu bari Kigali n'abari mu ntara zibegereye. Ubwo ndavuga abakikije umujyi wose wa Kigali, abatabasha kugera mu karere ka Rubavu. Ariko tubibutse ko Rubavu ni ku muhanda w'amadepo, hari areta ihari hepfo y'akarubine bita ngo kwa Papa Jafari. Umuntu ubaye igisenyi wese arahazi. Hari ishami ryacu rero, hari etaje ibamo farumasi hasi hejuru niho dukorera. Na Kimironko ni uko bijya kuba kimwe. Hari ahantu nyuma y'isoko hari depo y'Inyange umanutse gato ku muhanda ujya 12 cyangwa kuri Kigali Pande School. Hakurya haba restaurant bita Vision Restaurant. Hari etaje nayo ihari hakurya yaho irimo farumasi hasi hejuru mu etaje niho dukorera. Tubwire kuri ubwo buryo bwo korohereza abantu bari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ni ikihe gishya? Ubwo niho tugeze rero, niho tugeze icyo twabakoreye. Hari ibintu byabaye biba ngombwa ko na Western Union nanjye ifungira kubera babonaga bampa amafaranga umuvoma, nta nubwo umubare w'amafaranga bafite inshuro bagenda zitagomba kurenga barafungira. Hatazi igitekerezo ariko abantu ba USA babyungukiramo. Bafite umuntu uriyo, ntabwo navuga ko ari umwajenti, navuga ko ari nka stock natwaye. Narebye uburyo nakora stock, ndeba umuntu nk'uko nkawe ngo ni inshuti yanjye, tukorana icyama yisha cyangwa amagarambe, mugira icyizere gihagije uvuga ngo ubu imiti iriyo yose ikenerwa. Nta nubwo njyewe rimwe nk'uko banyishyura, hari sisiteme bagera ko dukoresha mobile money mu Rwanda, bo babyita cash app. Ni nimero muha
iyo umuntu tujye tumaze kuvugana akamwishyura ngiye mbita nandika liste y'imiti agahita yimushyira ku iposte imiti baze kugera ku murwayi rero arayifotora buri bwoko bw'umuti ye akayinyoherereza nkubwira uburyo bwo kwikoresha ngakora surveillance cyangwa supervision y'imiti bari uburyo ari kuyinywa yayirangiza nkamenya regime nkamenya nimba ari n'imiti ari bukenere biroroshye ni ngo umurwayi yishyura imiti ejo mu gitondo akayibona muri leta zose cyangwa haraho byoroshye kurusha n'ubwo umuntu wanjye ari Indianapolis gushipinga rero hagati muri state za USA biroroshye n'ubwo imiti bayishipize ku wa mbere ntibirenga ku gatatu itaramugeraho niyo express bucyaya yifashe ni biroroshye cyane nkabibutsa rero ko n'aba Canada no mu Burayi turi ndi kubikigaho no bizakunda kandi rero ikindi kintu turi guca hari ibindi bintu ku bantu bivuza hari abantu bajya babatuburira sinzi niba ubutubuzi bwumva akohereza amafaranga ugasanga nta miti abonye kubera ko bayohereje umuntu wa kure utagira adrese ni nayo mpamvu nabaje guhera kuri adrese zacu ndanazivuga aho ziherereye nk'aba diaspora bari kuza mu Rwanda ziri adrese baba bagomba kuzimenya none haje abantu bakwiyitirira bari mu mahanga bati nanjye nkorana na muganga Damas wabigenza ute ni iyihe sisiteme wakoresha cyangwa ni ubuhe buryo abantu bakoresha kugira ngo bamenye niba koko ibyo bintu ari wowe ubitanze icyo kintu kugira bimenye ko ari njyewe nuko ampamagara tukavugana kuri iyi nimero yawe ukabanza kuvugana yibabwire agahamagara kuri akamenyetso k'umuturage 250 782 99 05 76 ikindi njye niyo umurwayi yamvugishije umurwayi yavugishije mpita amuhereza hari bana ngira mpitamuha iriho uburwayi iriho amakuru ajyanye n'uburwayi bwacu nkamubona bimwe mu biganiro twagiye dukora ku buryo amenya ko ari njye turi kuvugana deni nkamuhuza na wa muntu nkamubona adrese ze ariko icyo nshaka gusorezaho hari abantu baba bafite abantu bari mu Rwanda babo bagiye babohereza ko hari amashami yacu ikindi niyo bakeneye ko imiti tuyibahera abantu babo tubashakira bya byangombwa bakajya ku iposta bakiyoherereza biba byemewe nabo ariko abari hariya hari ikindi kintu ariko ushaka gusobanura hari n'umuntu uri hari hanze udakeneye ko wenda yoherezwa imiti n'uriya muntu wanjye hari igihe bigusaba icyo gihe nawe tushaka kumushipigira mu buryo bwe buri prive ariko na buriya buryo buri prive kuko uriya muntu uhari ntagaze iby'uburwayi hari igihe avuga ati se ntajya kumva ubundi uburwayi bwanjye ko nakubwiye we nta bintu by'imiti bindaze ni uko muha lisite ni nk'uko reka dufatire umudurayiva cyangwa umutekinisiye urumva ibintu bya bayoloji ntabwo bizi we rero icyo umuhanda lisite y'imiti birimo ibanga rihagije umurwayi uburwayi bwe buba bwiza kandi bakoresha imiti y'umwimerere ya kizungu n'iyindi biva mu bimera bitabatera uburwayi bitabahumanya ndumva ari ibyo urakoze cyane Damas reka tugushimire kandi twizere ko n'abadukurikiye bari byubahirize abarwayi ntibazabura uko bavurwa kuko urahari kugira ngo ubafashe yangasoza avuga ati bajya bisuzumisha hakiri kare icyo kintu sijya nkibagirwa kukibabwira niyo tuganiriye bakampa ibimenyetso birafasha ariko niyo bafite uburwayi barabwisuzumishije bimbera